rero ntago ngiye byankundira kubikorera ku gitanda sibyo ntago byankundira kubikorera ushaka no kunyara noneho ibaze kuba ushaka kunyara ugafata iminota 30 niba uri mushyashya hano kuri iyi channel tuguhaye ikaze ngewe na horror squad abantu bose bari hano bakoze subscribe mbahaye izina horrors rero mumfashe twakire abaje ari bashyashya kandi tubasabe ko nabo ba joininga Celine Horror Squad sibyo so reka nere kubatindira muri iyi video ngiye kuvuga kuri comment yagarutse inshuro nyinshi muri iyi video hari abantu benshi bambwiye ngo kuki udasenga mu gitondo kibyuka ugomba kubanza ndiho mu gitondo ukibyuka yes nago ndi against it abantu bambwiye iyo comment abantu bambwiye ngo nzajye nsenga mu gitondo rwose ndabuba ni nayo mpamvu bifatiye video yabyo ubundi nago bisanzwe ko mfata ubundi ndabasubiza muri comment nkasubiza umuntu unyandikiye nkamusubiza umbajije ikibazo nkamusubiza kuri comment nanjye nkashiraho reply sibyo ariko iyi ngiyo ngikoreye video kubera ko ntago nshaka ko hari umuntu wenda nayo bya yumva ko bitari ngombwa gusenga mu gitondo ukibyuka ni ngombwa ijana ku ijana n'umuntu wabiromaritse akaba yabishira muri comment ndamushimiye cyane wumve ngo ndakubashe kuba warabishize muri comment nuko wabitekereje kandi ukana bifatira umwanya sibyo gushiraho comment bingaragariza ko warebye video ukayirangiza kandi noneho ugafata n'umwanya mbese ukumbwira icyo bitekerezaho murakoze cyane ino video nanone sindi kugira ngo mpumvishe ko ndi umuntu mwiza cyane uri perfect ibintu byose mba nabishize ku murongo nanjye ndi umugenzi I'm not perfect ariko ndagusobanurira kugira ngo nundi wese wabyibaza atazibaza kubera iki Celine adasenga mu gitondo kubera iki abyuka gatajya muri dushe adasenze n'ibiki byose umuntu ubikora ndamwemera cyane nibyo byiza kandi noneho nahise ntekereza ko aba bantu babiromaritse wenda simbizi nibyo ndi kwassuming ko bareba bumva podcast nanjye numva mu gitondo itwa kanguka y'umukozi w'Imana witwa Chris ndi ku mana niba utayizi ushobora kuyidownloadinga nawe ukajya uyumva niba ukunda by'Imana sibyo kuko bihindura ubuzima kanguka ihindura ubuzima bw'umuntu pe sibyo kandi ndabizi ko batwigisha ko tugomba gusenga buri mu gitondo buri munsi uko byutse sibyo noneho njyewe ndagusobanurira impamvu ntabikora ako kanya nkibyuka ikindi ndi bukubwire nuko nago mbyuka gutya ngo mita nyine ntago mfungura amaso mita mvuga ngo ngiye kujya kuri toilet sibyo iyo mfunguye amaso mba mbizi ko icya mbere ngomba kuba thankful nkabanza nkashima Imana ko nabashije kubyuka ariko iyo ngiyo ni prayer ni ukuvuga ngo ubuzima bwawe bwose nk'umuntu ukunda Imana bwakagombye kuba isengesho sibyo uko urebye bikaba isengesho uko uvuga bikaba isengesho uko usokoza bikaba isengesho by the way aya nakore katoreka kubivuga uko usokoza bikaba isengesho buri kintu cyose uko wambara bikaba mbese ubuzima bwawe bwose bugomba kuba worship sibyo rero ngiye mu gitondo iryo sengesho ritoya nkora ryo kuvuga ngo mana urakoze ko mbashije kubyuka sha nta nubwo biba birengeje ayo magamba ngahe mvuze reka ntago ngiye kubabeshya ngo mvuge ngo mfate umwanya nkanatega amatwi ikimana iri kumbwira muri ako kanya nkibyuka kuko ntago mba nakabyutse muri make ngiye ikintu nge biterwa n'icyo wita kubyuka ngiye mbyuka neza amaso n'ubwonko biba byafungutse neza iyo mvuye kuri iyo mvuye muri dushe nakarabye n'amazi akonje nkabanza nkabyuka nyine n'umubiri wanjye n'ubwonko bwanjye bikabyuka nicyo ngiye nita kubyuka kuko iyo ndi mu buriri n'ubundi n'ubwo mba nafunguye amaso ariko ubwonko bwanjye mva mu bumwe wo mugiye kuvuga ngo ni satani iba yanteye ngo n'ibiki sibyo ariko ndabizi ko njyewe n'Imana sibyo buri muntu wese agira uko abanye n'Imana niyo mpamvu tutanagira
ukuntu tujajinga abantu kuko ntago aho baba bahurira n'Imana tuba tuhazi sibyo nge personal relationship mfitanye n'Imana twumvikanye ko nge n'Imana twumvikanye ko mba nabyutse neza mba nabyutse iyo majije gukaraba sibyo uko niko kubyuka kwanje rero icyo wita kubyuka gishobora no gutandukana na nicyo ngewe nita kubyuka sinakurenganya sinana ku blaming kandi ndanakubaha pe sibyo icyo wita kubyuka nge si cyo nita kubyuka kuko ngewe iyo mpangutse mvuga urakoze mana ko nkangutse gusa nkagenda muri dushe nkakora ibyo nkora mbacaka no kunyara noneho ibaze kubushaka kunyara ugafata iminota 30 uri gusenga kuko ngewe icyo nita extended prayer icyo nakwita gusenga nyine birambuye ukaba wasaba Imana ugasaba abaguhaye prayer request ukabashira muri iryo sengesho abarwayi ukabasengera ugasengera nabi Imana ikweretse niba Imana ikweretse ati hari umuntu uri wenda uri ku muhanda wabuze icyo icyarya ibyo byose nge mbishobora iyo narangije kubyuka neza nyine na mvuye muri dushe majije gukaraba amazi akonje nibwo mba numva ko mbyutse urumva noneho nkahita njya muri iyo mudu yo gusenga kandi biri extended nkaba naririmba nkaba nakumva ijambo ry'Imana nkaba nasoma ijambo ry'Imana byose nyine nge nibyo nita gusenga kuko ni nabwo medita ukamenya icyo ni Imana iri kukubwira rero kuvuga ngo ndabyutse mvuze amagambo atatu niyo mpamvu ntanabishize muri video sibyo kuvuga amagambo atatu Imana urakoze cyane ko mbashije kubyuka ibyo ngibyo I recommend rwose ko umuntu wese yatekereza Imana mbere yuko atekereza ikindi cyose kandi noneho niba wowe ushobora gusenga iminota 30 ukibyuka ugikanguka ni byiza cyane pe ibyo ngibyo urubiziranyeho n'Imana sibyo murabiziranye noneho muri ntuze muri Mariko rekamite nciramo wenda mbabwire n'ahantu wenda ikintu kimpa amahoro iyo ntanakoze isengesho rire extended nkibyuka ikintu cya numwuko gusobanurira nange umwuko uko wansobanuriye umwuko uko yansobanuriye nge uko ubuzima bwanje uko twiga uko tuzi nuko umukristo abagomba kugendera ku mbese role model w'umukristo ni Kristo ubwe sibyo ahantu nasomye hakanyemerera kuba narindira igihe gitoya nkabona ubusenga ni iki ngiki nahanga umurongo wamfashije kandi wanatumye ngewe sindi kubayobya pe singomwa ngo unabigenderewe ibi bintu ndi kukubwira kuko ntago ndi pasteli ntago nize theology ntago ndi pasteli ngewe ni personal experience simbyo kuko nge naranabigerageje kuvuga ngo ndasenga ndirimbe kandi sinanariri nge niba ndi gusenga birambuye niba ndi gusenga birambuye nge binsaba kuvuga sibyo hari n'umuntu usenga agasengera mu bwonko agasenga nyine atekereza gusa ariko atari kuvuga nge ndavuga rero iyo ntago naba ndi kumwe n'umuntu ku gitanda cyangwa ngo ndi nyine n'ubuzima butandukanye sibyo ntago naba ndi kumwe n'umuntu ku gitanda ngo nsenge out loud kandi agisinziriye sibyo icyo ni ikindi ntago na kandi nge numva ko nsenze ari uko naririmbye nasomye ijambo ry'Imana nkanaririmba nkanavuga niyo ndi gusenga ndavuga nkatura sibyo rero ntago ngiye byankundira kubikorera ku gitanda sibyo ntago byankundira kubikorera ku gitanda kandi ni ngiye ubyuka mbere mwarabibonye ko nanabishize muri video ni ngiye uba wabyutse mbere y'abandi ntago najya gusa kuvugira ku gitanda nyine ndi gusenga kandi n'isengesho ryanjye ni Imana sibyo so niyo mpamvu ntago ndi kukubwira ngo ni ijana ku ijana ngo ugomba kubigenza gutya niba be working for you it's good ariko ntago nzarimbuka
kakubera ko ntasenze mu gitondo isengesho riri extended sibyo nta nubwo ntunyumve nabi niwumve ngo Selina arimo aratuyobya ntago ari ngombwa ngo bikurikize gutyo nge ndi kugira ngo niba hari uwo wenda wari wa hari umuntu wari warabyumvishe nabi mbimusobanurije sibyo ikindi muri Mariko rimwe 35 se biriya nari nanayizanye ariko nayisize yayo kunoze ku meza reka nze nyizanye Mariko rimwe 35 umva mumbabarire ntabwo ndi pasiteri ariko nsoma bibiliya 35 aravuga nuko mu museke arabyuka arasohoka ajya mu butayu asengerayo sibyo arabyuka arasohoka ajya mu butayu asengerayo niko havuga sibyo Mariko rimwe 35 sibyo ahangaha hatumye biterwa n'ukuntu umwuka yagusobanuriye nabwo biri personal uburyo usoma bibiliya n'uburyo umwuka gusobanurira kugira ngo ubashe kumva ko ufitanye umubano n'Imana ngewe ikintu cyatumye mpitamo kujya ngiyuka nkabanza nkitegura kugira ngo mbashe kuvugana n'Imana ni iki ngiki uyu murongo unyereka ko na Yesu yagiye sibyo mbere yo gusenga yaritaruye kuko yarasize abigishwa be yarabasize bakiryamye sibyo aragenda ajya mu butayu kwiherera kugira ngo asengereyo sibyo rero njyewe niyo uno murongo niwe umfasha sibyo niwe umfasha kumva ko niba nshaka kuvugana n'Imana nditarura nje ahantu hanje nyine sibyo kandi noneho nongeyeho ko njyewe iyo ntari nakaraba mu maso ntari nakaraba n'amazi ashyushye akonje ntari akaraba n'amazi akonje simba nakabyutse sibyo biterwa n'icyo wita kubyuka biterwa n'icyo umwuka kubwira niba umwuka kubwira ngo niba umwuka kubwira ngo byo niba ukangutse gutya amaso afunguye uhita usenga niba ariko mwuka wigutege kujya ubikora sibyo njyewe mwuka yansobanuye ko as long as ntibagirwa gusenga we are good sibyo kandi rwose nibwo nsenga nkagira nkaba connected sibyo so ni personal biri personal rwose ntiwumve ngo ni kugomba kubigenza nawe listen to your Holy Spirit sibyo nawe nyine wicare utekereze uvuga ati ese iyo nsenze nkibyuka mu gitondo mba ndi connected ku mana cyangwa se iyo mbanjije nkabyuka nkagira nyine nkabanza nkishaka amahoro mu mutima nkashaka nkabanza nka medita nkagira gute nkaririmba nkagira gute nibwo mba ndi connected ku mana biterwa na environment urimo biterwa nuko ubayeho ushobora kubura umukobwa njyewe ndi umugore mfite umuntu uri aho ngaho ku ruhande wenda ninsenga nkafashwa ndi bumukangure kandi nabwo ntago ari ukuvuga ngo sinzi nyine ukuntu uri kubyumva nabwo wakomeza ugashyira muri comment you are very welcome rwose nago ndi kuyabya kandi sindi n'umupasiteri sindi pasiteri tutaza kumva ngo pasiteri runaka ngo yadusobanuriye ngo iki ngiki hoya ntabwo ndi pasiteri njyewe ndi kuvuga ku giti cyanjye njyewe n'Imana n'ibyo tuziranyeho sibyo kandi wibuke ko nubashye cyane nubashye igitekerezo cyawe kuba wambwiye ko ngomba gusenga mu gitondo kugira ngo nguhe assurance rwose ntago mbyuka nanjye njagaraye mu ndi gutekereza ibyahehe na hehe icya mbere ntekereza ni Imana ariko ntago nkwijeje ko iyo akukanye iyo mise nsenga nago nkwijeje ko mba nkoze prayer iri yayindi mba numva inkoze ku mutima I don't know about you sibyo njye cyo nita gusenga wenda
gusenga byakagombye kuba ibya buri munota buri saha buri uko ugenda bigahimbaza Imana uko uvuga bigahimbaza Imana uko wambara bigahimbaza Imana ibintu byose byakagombye nyine life yawe yakagombye kuba worship yakagombye kuba guhimbaza Imana kandi no mu byukora ukumva ko no mu byukora wakagombye kuvuga ati ese ikinkoze kiri Imana iracyishimiye niba Imana iri kundeba iri proud of me iryo naryo ni isengesho rega ukaba wavuga ati mana umpitiremo wowe icyo naryo ni isengesho nago gusenga nago nshaka kubabwira byinshi kugira ngo ntagira uwo nongera ku misleadinga kugira ngo ngiye impamvu nkoze n'iyi video no kugira ngo ntagira umuntu naba narahaye urugero rubi Imana ikazabimbaza sibyo I'm telling you ntago ndumu pasteri ariko twese hari ukuntu tubanye n'Imana biri person kandi nicyo ugomba gufocusingaho uko Imana wowe uko ufata Imana n'uko Imana igufata umubano wanyu nge niba nsenga nyuma yo gukaraba nkumva Imana iranyumva wowe ukabusenga mu gitondo kibyuka akaba ari bwo wumva ko Imana ikumva turatandukanye ariko ntacyo bitwaye sibyo so nibyo ngibyo nashikaga kuvugaho kandi ndabashimiye cyane ndabashimiye keep growing keep going okay murakoze cyane Imana ibahe umugisha bye.